mama Keza nawe nzamubwira ukuri kuko byagenze. Ntabwo nzafata umwana wanjye ngo ngende mutererane gutyo ngo mubaterere. Ngomba guhishura ukuri kose ndabivuga. Umwana bakamusigara nabazi neza ko ari kwase. Ndaranyije ahubwo se. Mwana wanjye acyasenga koko. Mama gusenga ndasenga ko ninza nzana gusengera. Mama Keza wikwirinda kutumva iki kintu cy'igisazi wari usanzwe ukizi kikariya. Reka ntabwo navuze ko nabonye ntabwo nakubwiye ikintu cy'injijisha papa ko yamoto warayifata. Mama Keza wikwirinda kutumva iki kintu cy'igisazi wari usanzwe ukizi kikariya. Reka ntabwo navuze ko nabonye ntabwo nakubwiye ikintu cy'injijisha papa ko yamoto warayifata. Reba utarwana reka maze ndikubwira byose. Imisiri igiye kunyisha hejuru yawe ujya nagwishije bakajya kwica barafunga. Ndakubwira byose ndacyavuga niyo cyanzanye hano uzi n'ibindi ahubwo umunsi mike witegure kwakira azamufata mujyane umva Mukamana ubu narabyirukanye ari muri priya. Ni ukuvuga ngo amafaranga bampaye ikintu cyanambabaje ni kimwe nje n'ikintu gitumye nza kubivuga hano. Nejo we naje ndi kumwe na mama sanga abyukanye na Mukamana mu buriri. Umuntu w'umugabo aza mu rugo rw'undi mugabo mu ngo papa ke ubu ikintu kinevuje gituma bivuga numva cyo kwinjira cyangwa urakomeza cyangwa ntiyakomeza. Aho tuzahurira hose narakize ndi muzima ntabwo uzongera kumbana ngo umfate nk'ikigoryi mu nkubita umuhondagure nibyo nakubwiraga ngo ningende nacu. Ariko mama ke imoto iragurisha nabonye purake tujye gushakisha ngo hoya ngo berekeza bikurikirana. Papa ke ubu ntabwo ugaragaye uburaya bwawe ubana yanjye papa ke ubura biragenda bite winjira mu Mama Keza winjira iriya bizi ko ari umusazi. Umusazi avuga ibintu byinshi niyo mpamvu ntanatuza ntanabyihure. Uragaragaye mugabo uragaragaye n'ishoreke ya Mukamana genda umutunge cyangwa ngo uvuze unzi n'ingeso y'ubusambanyi. Uragaragaye rwubikaho hano rw'uburangeso ndakumenye umva papa ke reka mubwize uko umuntu akabura ubwenge akaba ikigori ijana ku ijana kwiga. Eliya we nta muntu ukurimo pe. Ubundi bumbazi cyangwa aho wirirwa uhagenda n'iwawe. Ariko ubundi yari yagiye. Hari ibintu yagiye. Asura mumbaza n'umwana wanjye. Ndetse niba atari umwana wawe ntabwo ari umugabo wawe. Umugabo wanjye wabyemeye se? Nabyemeye se mujya gushakana mwarambwiye. Kuki impamvu tutakubwiye nuko none se kukivanga mu byo utazi. Ubundi wamushoreraga umujyana. None se ahubwo ibyo wamukoreye sibyo jewe naramuvuje maze kumuvuza bambwira yuko nubundi yaragiye gusara ibyo wamuhaye byari bigiye kumwica. Bacasaze se cyangwa ko atapfuye nuko ibyo namuhaye bitari bikimuye. Nyine byari bitarakura cyangwa niwe wamwivuriye. Byari bitarakura. Niwe wamwivuriye. Mwivurira kubera iki ko namujyanye bakamusengera bakagira gute tukirukana abadayimoni n'izina rya Yesu. Wikorera barenza we jewe nikorera abadayimoni n'abazimukaza bizi ibyo wamushyizemo. Jewe rwose nakubaye warashimye umwana. Yesu uwo mwana wamufasha ukamujyana aho akakubera umugabo. Kuko nari dushaka iki koko nukuri mbwira koko nyine cyase ngo namaye nyiti. None rwose nakwe ko ntagushaka mu rugo rwanjye. Papa ke tujye mama ke mwana neza ariko utarinda no kumbuza. Ndakwica papa ke reka nkubwire ikintu kimwe urumva tuvugana ubu ngubu ndakwica
bamfunge urumva iyi nzu isigaremo wenyine niko papa ke biriya bintu wabitinye Fata neza ariko. oya bivuga ngo ni gufata neza papa ke reka nkubwire narakubashye urabizi aho bigejeje hanga papa ke urandambiye papa ke nkwicira mama keza ariko kugeza n'ubu ntabwo urashaka kumbwiza ukuri ntabwo urashaka kumbwiza ukuri ntabwo uzi ko yari umusazi ni umusazi gute ni gute nabonye igihe ubwanjye moto mu muhanda uvuga ngo tuyikurikirane yaba ngo uzabyikurikirane naho wari ufite irengero ryayo papa keza Mama ke nawe. nagiye mu misiri kubera wowe nta soni mama ariko nawe ntukajya umufata gutyo rwose urabona uzi ko wagira ngo ni umukozi wo mu rugo koko ubusa nawe n'umukozi mu rugo ahubwo afite agaciro we nta gaciro ugifite nta soni wimbwira ngo reba ahubwo ndakwica bamfunge ni gute riyo ibintu yambwiye udashaka kugira ngo usase inzo mumbwize ukuri ahantu moto yarengeye mama keza ni ukuri tukaba tugiye kwicwa n'inzara n'umwana nirirwa mu misiri nirirwa ngenda ngo turafatanya uri umugabo gito gutyo nta soni asa mama karagira ngo ubwire ukuri kumeze gute eriyo urabizi ko yasaze uracyabihakana ko mukamana uriya mwana atari uwawe nk'uko yari yabimbwije ukuri uracyabihakana ni ibintu byinshi nagiye nibonera ngiye mu rugo urabyibuka keza mbwira ko wakikiye mukamana ukamuteza utwatsi ngo uri umwana urabyibuka none se ibira papa ke nta magambo yawe nshaka ibintu byanarangiye kera urabizi arabijyana mama keza ngo iki byose bigomba kugaruka kuko ibi byose ni wowe urumva keza nawe rwose ntukajye umva iby'abasazi bavuga rwose mukamana uriya ntabwo twabyaranye uzabaze n'uriya mwana yabyaye uzamubaze ko agiye wanze uriya mwana wa mukamana none se koko urumva utandenganya ariko papa ke ubu igisigaye ni igiki niba mukamana koko mukamana yarasohotse kwa Eliya ubundi Eliya uramugira umusazi ngo bigende gute mukamana wigeze akubwira ko twabyaranye ariko se ikibazo cyawe ni kimwe ntujya wemera moto narayiboneye ntiwindi umusazi ariko se mama keza nyamara nabonye umuntu yitwaye nzarwaye baramondaguye ntabwo nakubwiye ko moto bayinyimye ntabwo bayikwibye maze kumenya amafaranga wayigurishije ntabwo yavuzwe turi kumwe ntabwo twari kumwe none se mama ke abasazi ko ari abasazi ko mama keza ariko sinzi impamvu utanyumva papa ke wice kuki utumva ukuri mubwira nta kuri kwawe shaka nta kuri kwawe shaka ariko siko papa ke ubu ndaguhaze ntabwo ukiri umugabo ikintu gisigayemo kimwe ahubwo ndazana abayobozi papa ke hejuru y'inama papa ke ndakwica ntabwo bishoboka ntabwo ushobora gutuza nta soni papa ke ucurike bigejeje ahangaha ko mu gasozi ngo bagiye kunzanira umwana uzamutungisha iki nakeza yabuze ibyo umuha uzamutungisha iki ariko mama keza koko wagiye utuza ukumva uko umubwira papa ke ntabwo ushaka gutuza urumva ntabwo nshaka nta n'amagambo yawe nkeneye urumva ubu ngiye kugushyira hanze isi yose ikumenye n'ubundi waramenyekanye ntacyo ushigaje siko bimeze ko umwanzuro ntabwo ari mwiza ngo uvuze ko urajya mu buyobozi urajya mu ariko makeza waretse ikibazo tukagikemura hagati yanjye umva iyo ushaka ko gikemuka ntiwarabyaye hanze ntiwarakoze ibintu nk'ibi ntabwo biba bigiye gukera ngo ntabwo bishoboka papa ke ntibinashoboka ntabwo nabyaye hanze rwose uzabaze mukamana cyangwa ubaze n'uriya ntabwo nabyaye hanze hagarara gato n'umwana baraje bamujugunya ahangaha urimo urahakana papa ke reka mubwire mbabarira wagira ko kumva amabwire koko y'abasazi none papa ke icyo gukora ariko uri kuranandika papa ke wambabariye koko papa ke wice kubizi ko nta soni isoni zica ariko ibyo nkubwire ubikora kwanza muri make itonde ryibutse hehe ibintu byose ndabyibuka urabyibuka neza kuko ni nacyo kintu cyaje kiri mu mutwe wawe ni nabyiza kuba ubyibuka ariko nshaka amafaranga yanjye ngo amaki gushaka amafaranga yanjye amafaranga se kuyatuka ava uribuka ko papa keza nta miliyoni yarayiguhaye ko nawe kwibanga babimenye se aracyanga wimvugiramo miliyoni yampaye ndazi ko uvuye gushinga kwa papa keza ntabwo yasura yavuga ndavuze ngo nshaka amafaranga yanjye nta mafaranga afite ndavuze ngo nshaka amafaranga yanjye ndashaka amafaranga yanjye ndabyibuka neza reka nkubwire ukuntu twayakoresheje urafite amafaranga ubu noneho nshatse ndi muzima amafaranga yarashize reka nkubwire ibihumbi nkagusiga hano ndabizi ndashaka amafaranga yanjye ndabyibuka neza yuko ari ibihumbi 400-300 gutyo amafaranga ariko Eliya n'amafaranga yanjye Yesu mwana amafaranga yanjye
aho uri kunyica umugongo ndavuze ngo mpa amafaranga ariko yanjye wirirwaga wicaye waryaga icyari akazi wagiraga ariko se wajya ureka rwose ibyo nakoraga byose ndavuze imbibi bakujyane bande banjyana abantu ndavuze ngo ndekura ndavuze ngo urayama cyangwa urayama cyangwa nta mbabazi nshaka ibyo kumwe imbabazi mpa amafaranga yanjye ariko tujye tuvugisha mpereza amafaranga yanjye n'umugabo igihe gishize wicaye udakora amafaranga rwose arahari ntayahari udakora mbwira amafaranga araye cyangwa ntayahari uranyica ndekura mbikubwire neza vuga vuba ibyo uvuga vuba igihe gishize icyo nshaka ariko ni uko umpereza amafaranga hano mu ntoki mbeka mbanze ngende bayabona cyangwa ntabwo yabona arahari ntayahari amafaranga njye kureba mu nzu ujye ngutsinde muri iyi nzu oya ntabwo wayitsinda mu nzu ntabwo wabikora ngutsinde muri iyi nzu bibona uri umuntu mwiza ntiwabikora mbabarira njye nzane amafaranga yanjye reka njye kuyareba shyira vuba vuba wirukanke none ahangaha ndashaka kandi ndahita nanagenda urahita usohoka hano muri iyi nzu gira vuba ariko se ndagira vuba amafaranga reka ariko nyareba umuntu mu gicucu bakamugira ikanzu neza aragira ngo abone ajya kubyinira n'uriya ariko nyabyinira kuri ibyo ukora vuba vuba cyangwa rize ngo urugera kwiraramo hano nyiraramo se kandi yazane hano mukama ndakumva rero impamvu ngarutse dukunda abagaruka ni byiza kugaruka pe ariko noneho impamvu nagarutse kandi ubona bidatinze nibyo nasize hano ngewe ubwanjye nabonesheje amaso yanjye seriya ko ariko mutunze oya mukama ntabwo ari ko umutunze ahubwo nanjye byarambabaje cyakora nanze kutazanagaruka pe nyuma y'ibyabaye oya urabona nabura kutagaruka niba naraje nzi ko umuntu dusanzwe dusabana dusanzwe tuziranye akasohora kuriya nagiye ntekereza ko nawe ufite ikibazo gikomeye cyane mukama nyine cyagiye tukimara gusohoka hano nyine rero kimara kudusohora nageze hirya nganira na Jori ku bintu bitubayeho nawe rero ambwira ko arangateriya asigaye ameze nk'umuntu utuzuye ngeze mu rugo ngiye papa keza nawe anyibutsa hari ikindi gihe twigeze guhurira mu gishanga Eliya twamubwira ngo aramusa akavuga mwiriwe twamubwira ngo Mukamana araho ngo agiye guhaha twamubwira ngo se bimeze bite ngo agiye kurya nyine ibintu biterekeranye nk'ibyo papa keza rero nawe yanyibukije igihe twahuraga ibintu avuga kuko bitanumva ko hano hantu hari ikibazo ese uragira ngo tujye kumuvuza mugabo njye nifitiye ikibazo pe gikomeye kandi nanjye kitananyoroheye nawe se warakuroze ntabwo bandoze ni ukuvuga ngo ikindi Eliya yaje mu rugo amaze kuhaza nyine urabona ko ari umugabo kimwe nawe na papa keza byumva Eliya yatangiye kuvuga ngo na papa keza yaramusohoye amaze kumusohora bajya hanze numva indibu zitangiye kugundagura batangira kurwana nasohotse ubwo reka njya kubabwira mwirwana murafiki murafatana mu mashati kubera iki uri kumva Eliya yambwiye ijambo numva hari ahantu rijyanye na wa mugore w'inshuti yanjye wajya gusura uramuzi wajya gusamura ndamuzi Eliya yavuze ijambo avuga ko umwana wowe ufite ari uwa papa keza ndakurara base ibi bintu uko bigiye guhura n'ibyo uriya mugore yambwiye ambwira ko na papa keza mujya mwihurikirana ndongera nibuka mbasangana ubwawo urabyibuka turwana mu cyumba musohotse mwambaye ubusa umbwira ngo uri gukora mu cyumba Mukama mpita numva ubwonko burazengurutse nkaba rero Mukamana ikintu gitumye nza hano nagira ngo nukuri umbwize ukuri unasasa inzobe ari papa keza ntambwize ukuri ari Eliya nawe ntambwira umwe ambwira iby'agace n'undi akambwira agace kuko ibintu kuko nibyo wivunika ni ukuvuga ngo tuvugana mfitanye ikibazo na papa keza Mukama urashaka kumbwira ko hejuru ibyo nkubwiye kuko ari byo umwana ufite ari wa papa keza reka mubwirize bishobora kuba ari byo cyangwa atari nabyo Eliya ashobora kuba amubeshyira cyangwa atanamubeshyira ariko papa keza dufitanye ikibazo njyewe ubu tuvugana
njye nawe turi babiri oya njye nawe turi babiri nta n'ikintu nagutangariza nk'uko papa keza njye nawe turi babiri nta kintu namutangariza ahubwo wowe ikintu nkwisabira ndumva ko icyo kibazo kirakubabaje cyane ushaka no kumenya ukuri naho uhagaze wowe umukoro ngo uhaye n'uyu genda wicare mu rugo iwawe numara kuhicara oya ntega amatwi numara kuhicara umugabo wawe uzi ingendo agira uzi akazi akora isaha atahira uzi igihe aregepera ndiza ko byose ubizi ndabizi ni ukuvuga ngo nubona yiriwe mu rugo mufite umwanya mutari guhuzagurika uzampamagare kuri telefone ibyo nzaba ndimo byose nzabiparika nze mwitabe hanyuma icyo kibazo mfitanye n'umugabo wawe ahari nawe nibwo nzagihishura